Ndetse nanone ngwaye ikaze mugasobanuye ko uyu munsi bari kwereka dutangiranye hano n'abakobwa babiri. Ni abakobwa b'abanyeshuri, ni ba bakobwa baba bagendera mu gakundi. We nagasobanuye ni keza, uraza kugakuramo amasomo menshi. Bana b'abakobwa, mwigire hino n'abakuriye agasobanuye keza. Undi mukobwa ahita amubaza ati: "Si none chou, ko wanzanye ahangaha?" Undi ahita amubwira ati: "Ubu ntegerereje ahangaha, ube wicaye ahangaha, none si bigutwaye iki?" Ati: "Kuba uri hariya bigutwaye iki?" Ni umukobwa uri ahangaha ari kubwira uyu mukobwa ati: "Ba wicaye hariya ku gitanda, ntacyo bitwaye." Abakobwa, mwigire hino mbasobanurira agasobanuye keza. Umukobwa bigaragara ahangaha atangira kureba mugenzi we, atangira kumva afite ibyiyumviro. Mugenzi we araza yicara ahangaha, arangije yicara ahangaha ati: "Mbega uburiri bwiza!" Undi mukobwa atangira kuvuga ati: "Ewana, mbega akabebi, undebera umukobwa." Umukobwa arangije ahita akinga urugi. Bigaragara ko uyu mukobwa afite irari ryinshi cyane. Mwizera abakobwa bagenzi banyu, nibo babahemukira. Barakwereka sasa ako kanya umukobwa yahise amwegera, atangira kumukorakora. Bigaragare ko afite ibyiyumviro byinshi. Ni umukobwa uranga, atangira kuvuga ati: "Mbega we, mbega gafite akabiri keza we!" Ni umukobwa uranga, atangira kubivuga. Ni umukobwa. Abakobwa, mujye mureka kwizera bagenzi banyu. Ni umukobwa uranga, bigaragare ko afite imico mibi. Ni umukobwa, ni abakobwa b'abanyeshuri. Umukobwa atangira kumubwira ati: "Se none chou," ati, "ufite ikihe kibazo?" Undi aramubwira ati: "Nta kibazo mfite," ati, "ni uko turi kumwe nyine nk'inshuti yanjye, ntacyo bintwaye." Undi mukobwa aravuga ati: "Ah, okay, fine, ntacyo bitwaye," ati, "ahubwo reka nze tube turi ahangaha, tube tuganira," ati, "hari icyo bigutwaye?" Undi mukobwa aramubwira ati: "Nta kibazo," ati, "nta kibazo, ntacyo bintwaye." Umukobwa akareba ku ruhande, akavuga ati: "Aka gakobwa," ati, "aka gakobwa nkafitiye ibyumviro we." Uyu mukobwa uranga bigaragare ko ari umuntu ufite imico mibi. Arangije arahaguruka, atangira kwiyumvira, aravuga ati: "Aka gakobwa nkapangire ngutera." Atangira gupangapanga. Ni umukobwa ari gutekereza aha ngaha, bigaragare ko afite n'irari ryinshi. Ni umukobwa ufite irari, afite irari ryinshi. Akagenda arareba agakobwa kari aha ngaha, akakareba, kakitegereza, ati: "Aka gakobwa nagahigiye iminsi myinshi." Niko ari gutekereza, niko ari gutekereza, ati: "Nagahigiye iminsi myinshi," ati, "uyu munsi ntabwo kari buncike." Undebere nawe umukobwa. Abakobwa, mwiga kugendana n'inshuti nziza. Undebera umukobwa, hari ibyo agiye gupanga. Barakwereka ako kanya umukobwa yahise azanga, arangije afata utuji, ni utuji tubiri yashyize mu karahure, arangije ahita akora inyuma y'ibere. Undebera aho batubika, undebera aho batubika inyuma y'ibere. Arangije afatamo akantu, arangije arakareba, ahita avangira wa mukobwa, avangira wa mukobwa mu cyo kunywanga, arangije ashyiramo utuntu, ntabwo tuzi utuntu ashyizemo. Ni umukobwa uranga, ariko bigaragare ko adafite imico myiza. Ni umukobwa uranga, ntabwo afite imigambi myiza. Arangiza atangira kuvuga ati: "Ewana, kariya gakobwa kigize ibintu byinshi, ngo kigira nyoni nyinshi, ngo niki niki, akanze nkwereke nkakora ibintu." Umukobwa arangije ahita azanga. Barakwereka mugenzi we aracyari ahangaha, aracyamutegereje. Atangira kureba ahangaha, aravuga ati: "Kari gutindara, ariko kari gutinda." Umukobwa arangije aramubwira ati: "Aaa, urakoze cyane rwose, nkuzaniye ako kunywa." Umukobwa arangije aravuga ati: "Nkuzaniye ako kunywa," ngo nkuzaniye ako kunywa. Arangije ahita akinga urugi ahangaha. Undebere nawe umukobwa, arangije ahita akinga urugi. Undebere ibintu umukobwa agiye gukora. Arangije akinga urugi ahangaha we. Ni umukobwa, arangije afata igiporoto ahangaha, afunga neza, arangije ahita amuzanira icyo kunywa, amuhereza cya cyo kunywa yavanze. Mwabibonye ibintu yashyizemo. Ni umukobwa uranga. Arangije aramubwira ati: "Ryoherwa rwose." Ataka nako kunywa naguteguriye, ati: "Ryoherwa." Batangira kunywa, umukobwa nawe afata akarahure disi atangira gusoma. Ntabwo azi ko uyu mukobwa yamuvangiyemo ibindi bintu. Umukobwa arangije aragotomera, aranywa cyane, wa wundi akagenda aramwitegereza: "Ese we kutari kunywa, wanyweye?" Ati: "Nywa, nta kibazo, inywa kuko unywa nta kibazo." Umukobwa uri ahangaha, mwabibonye ko uyu mukobwa afite irari ryinshi cyane, arifitiye irari aka gakobwa kari ahangaha. Gatangira kumwikoreshaho, kakamubwira ati: "None se ku ishuri bimeze bite?" Akamubwira ati: "Ku ishuri wabonye ko imibare nazitsinze, ibintu byose nabikoze neza." Ati: "Nta kibazo." Ati: "Ikindi kandi n'imibare ndaza kongera ubundi nziwuzuza 100% ubutaha." Abakobwa bakomeza kunywa, bakomeza kunywa uturahure turanga. Wabibonye ko umukobwa umwe bamuvangiye ka gakobwa kagahesi. Karangije gahita karambika ikirahure hasi, karangije gahita kegera uyu mukobwa. Kumbe wa mukobwa isereri itangiye kumufata. Mwabibonye, uyu mukobwa bamuvangiyemo utuntu, isereri itangiye kumufata. Umukobwa arangije: "Zana n'ikirahure shu ngufashe, zana icyo kirahure ahangaha ngufashe." Umukobwa atangira kumubaza ati: "Si none mbaye ikiwe ko ndi kuzungerera?" Ati: "Nta kibazo, uraza kumera neza." Ni agakobwa karanga, mwakabonye kari agahehesi, ndetse ni umukobwa we. Undebera ukuntu ari gufata mugenzi we. Ni umukobwa, arangije atangira kumufata. Arangije wa mukobwa yahise ahwera, wa mukobwa yahise awera, wa mukobwa yahise agwa hasi. Bigaragare ko ibyo yamuvangiye byakoze. Agakobwa karatangira kwishima, ati: "Mana nyagasani we!" Ati: "Ni byiza we." Ati: "Karahwereye sha." Ati: "Kanze nkakorere ibyo nagombaga kuba nagakorera." Ati: "Ikindi kandi ndahita nigendera." Agakobwa barakwereka nyuma y'iminota 30, ka gakobwa kamaze gukora ibyo gakora, karangije kahita kegera wa mukobwa, gatangira kumusomagura. Ni agakobwa karanga, karangije kumukorera ibintu bibi we, karangije gahita kamunaga. Ati: "Kise ibyo nagombaga kuba nagukoreye nabirangije." Ati: "Ikindi kandi wakabeshiwe, nta nubwo nongera no gukundana nawe." Agakobwa karangije gahita kamusiga aho ngaho, karangije karigendera. Barakora ko umukobwa yasigaye aho ngawe. Umukobwa aracyasinziriye, bamukubise ibintu we arinywera. Ni agakobwa. Bakobwa, mujye mwiga kugendana n'abantu beza, ndetse mushake n'inshuti nziza. Ndebera uyu mukobwa, ndebera uyu mukobwa ukuntu mugenzi wamusize. Nawe wibaza ibintu yamukoreye, ndebera ukuntu amusize we. Umukobwa kugira ngo utya ahita abyuka, arangije aravuga ati: "We, n'ibiki byambayeho?" Umukobwa atangira kwikabakaba, ati: "N'ibiki byambayeho we?" Ati: "Ibi ni ibiki byambayeho, Mana yanjye?" Gatangira kurira, n'agakobwa gatangira kurira disi, ati: "Ibi ni ibiki byambayeho?" Agakobwa kari kumva kahindutse disi, mugenzi we yamukoreye ibintu bya mfura mbi, arangije arigendera amusiga aho ngaho. Umukobwa yararize ariko ntacyo bitanga. Bakobwa, mujye mwiga kumenya abantu mugendana nabo. Bakobwa, mujye mubyiga nabyo. Dore mugenzi wa musizanga, ibintu amukoreye mwabibonye. Mugenzi we ni umugome, mugenzi we ni umugome. Bakobwa, musigaye mwizera bagenzi banyu we. Nta muzi ko isi yahindutse, isi yarahindutse. Agakobwa karikorakoye, gasanga bagakoreye ibintu bibi, karangije gafata igikapanga. Bigaragare ko n'iyi nzu bari barimo akari agakobwa kari kayikodesheje. Agafilime nako ntako kagenze. Bye.